Ku musetwa mu kice Emmanuel. Bo ngira ngo nibyo kayishema muri tennis hari umusore ukiri muto yitwa Mugisha Emmanuel uno musore akinira ekipe ya IPRC y'umukino wa tennis kuko IPRC kugeza ubu ngubu kayishema sinzi nimba unaheruka barimo barahubaka ibibuga bya tennis kuko ndumva mu minsi yashize gahunda ya tennis ndetse na WDA yuko tennis nayo yaba navuga ngo ni nk'umwuga ku buryo ahayemo imikoranire cyane ku gihe cya Perezida Kassim nagereka reka bunukureba mu by'ukuri niba byashobora kuko David ugiye kureba umuntu watwaye Roland Garros umuntu watwaye US Open cyangwa Australian Open amafaranga ahabwa n'umwuga mbongira ngo n'umwuga ariko ikibazo kigiye ari kayishema kuri tennis nuko bakiri kwibana kuri terre bat cyangwa se ibuga by'ibitaka ubwo amaso yaba hanze mu Faransa cyane urumva ko terre bat ubundi ni Roland Garros cyangwa se French Open uno musore rero ubarizwa muri equipe cyangwa se muri centre y'umukino wa tennis muri hara mu muri IPRC Kicukiro yitwa Mugisha Emmanuel uno numwe mu basore nyuma yuko akomeje kugenda azamura rwego rwe no musore kugeza ubu ngubu ufite amahirwe yuko ashobora kuba agiye kwerekeza muri Leta Zunze Amerika igukina nk'abigize umwuga aho hari ishuri University twa Liberty University iyi ngiyi hari zimwe muntu mwazayo zaje mu Rwanda bucyo gihe barimo bakina amarushanwa bakiri bato baza kubenguka uno musore abona ubuhanga bwe hanyuma uno musore rero baza kumushima bamusaba ko hamwe na federasiyo hari ibyo bagomba kuzuza kugira ngo bazamuhe ayo mahirwe yo kuba yajya gukora iryo geragezwa arebe ko yabona scholarship muri no university University nafite na ekipe ikina n'amarushanwa yaba kuri rwa university ndetse n'amarushanwa yandi atandukanye uno musore rero twaraganiriye hanyuma atubwira aho bigeze ibyo kwerekeza muri Leta Zunze za Amerika ndetse n'icyo federasiyo imira mufasha kugira ngo abe yakwerekezanye Rwambe byatangiye ni mu coach waje na muri America bita coach Ian yaje i Kigali yadutse turano 36 ngena n'arange secondaire batararangiza noneho turakina kudukuru nyanye turavugana ambwira kazancaka ishuri hariya noneho ari umukozi cyuti yankonexera we turavugana ubu niwe turi kuvugana yanse ibyangombwa ndindi kuziza muri iminsi kujya mbone ko nabona amahirwe yo kwiga kuri icyo kigo ni kuvuga ibyo byangombwa nimara kubitanga bazicara nka body yose bafite icyemezo cyuko najya kuri iryo shuri noneho basaba icyo bita ranking twebwe na competition tujya mu Rwanda ko bisaba ubushobozi bwinshi cyane mu mwaka tuba dufite competition nk'eshatu izaba ari nyacyane ujyanije n'ibindi bihugu abana baba barimo rero biragoye ariko bizakunda kubera ibyangombwa bansabye ibyangombwa bari bansabye ubundi byari gufatwa decision yo gufatana ariko covid yabivanga bari bansabye ibyangombwa bya medical ipapuro byabo nzajyana kwa muganga bakuzeho ibipimo by'amaraso ibipimo by'umutima uko utera n'ibindi na recommendation ya media isimbura iyo ranking kuko twe na ranking tuba dufite iyagaragaza achievement mu kintu yabagezeho kubera twe na ranking tuba dufite federasiyo icyo yamfashije ni ukumuza n'uwo mukoci wamfashije kugira ngo ame connections zo mukoci wundi uri kumfasha kuri ibyo byangombwa ni ukuvuga federasiyo icyo mfasha ibyo byangombwa ndi kubura nimfasha kubyuzuza no kubishaka